iki uvuye mu mahanga uje aho kuza kunyara ku mukwe ugiye kurara ubu nari ntinze niba nari maze niba nari maze icyumweru kimwe nje ubwo ntago ari gutegereza byibuze nkazaza kuri rimwe icyumweru kimwe cyose nakizera mutoni ni iki cyatuma umpeza urusisi uyita mutoni atagira n'umuntu byumva nitwa Lili dore abantu turi kumwe arabataza ku nkanga ndi nyoko wari mama ariko ntago mutoni Lili vuga Lili kantahe yego kantahe ariko mama rero nubwo uje ntunguye ariko nge narinzi ko nyine ndi gusanga mu rugo none ubwo uje ndatunguranye ndi nkuba uratunguranye cyane sinzi niba agira ngo ni kivejo uvuye hanze uraje wowe ntabwo ibintu byinshi wagira ngo uri kivejuru kivuye hejuru ikamanuka ngo ba reka nkubwire rero njyewe reka ngo amafaranga ma kuri telefone hari kibazo amafaranga ngahe Angaye se wakoreye angaye ariko none nishyana nuje kuntegeka nayo ndi buguye ohereza ayo mafaranga nacyo nuje kurara se uzi kurara angahari cyo bitwaye kurara se ari kibazo nyine zimaze cyumwe maze cyumwe muri apartment nziza mama ikibazo kiba gihari ngo ngiye gushaka afite amafaranga ikibazo kiba gihari nuko waza ntitunabonanereka mwana wange nanjye niko gahinda nagira gatata we ubuje kuvuga ngo ni make shira ibihumbi 300 nibyo yiki ugiye kugura inka cyangwa ugiye kugura Halo. Ndi kujayo aho bandangiye aho ngaho. Ngo ko yaharaye ijoro ryose se kavuye mu mahanga uri kumva. Nkupiranye na ndakwakura mukanya nyagera maze kubanana nawe ndakubwira uko gahunda zose zimeze muri iyo hotel yarayemo ubu ngubu nange mpashinze ibirenge ndahitaye ngende ndebe. Nkupira manze murebe ndakubwira mwa. Barman gutaha kaza akajya mu mazu y'amakodeshanyo akajya kuba mu mahoteli mfite urugo ngo nanjye ngo narabyaye ariko cyanze icyo yihikwe hasona afite yemwe ariko mwi ariko se ubundi mu kabari barakomanga Se yaba ari we ngino umeza kandi karawundi hanyuma n'abarimo ahangaha bose ubahereze nkurenze kamwe oya tubiri ntarebe tubiri buri muntu umwe babambaza amaboko tunwemo yego ma bigenze bite ariko ndumva n'ibiri kuri uwo mwana nako munyamahanga we ariko sema ugeze hano ute n'ukuri kumana none nibaza ukuntu ukomanze mu kabari none ngo itumwe ariko ngushije ishya nabwire wenda buraye wamaze ma wamaze ntabwo ari mugira ngo uze hano mu kabari noneho Ntiwari gutegereza nkaza mu rugo muto naraguhetse unyaho indanyarira unkorera buri kimwe cyose none niba umpembye uviye mu mahanga nurangize ujye kuruhukira mu kabari utaragera niwanjye ngo nandebeho ndwaye muto wambyariraga ikize niba naraje nkaba ntarakoma mbabarira ibaze mbwiye abantu ngo nibafate rawunde ebyiri buri muntu rawunde ebyiri niki nyine tubiri buri muntu afate tubiri abantu bose bazi ko n'umuntu ukomeye ndi umuntu umusirimu uducupura hashye naburaye nabwiriwe ntacyo kurya mfite si iryo terabwoba se ni iryiki mbabarira ma ariko muto ni iki kiri gutuma winshushubikanya reka tuvugane ariko wifata cyane utanca umugongo ariko sinda guca umugongo ibaze kuza mu kabari n'ukuri kw'imana urakomanze ururaje none sinari gukora iki babarira wize uje nteza abantu ukuntu wanteje urusisiro urusisiro uze ukuntu bazi ko ngo ari njye wabyaye indaya isi kajya ngo kurara mu maraje naranye nabo moto ariko uzaye wiriwe moto ko wanyumvaga moto n'akabari wowe tujye inama ni iki cyaguteye muri aka kanya cyatuma uhita umva rero mama reka mbabarira ndakwinginze ibintu nkoreye gusa ntabwo nzabyibagirwa na gato uje mu kabari urakomanze uraje urahumye ubundi kabari uri kukurambagiza iki uvuye mu mahanga uje
aho kuza kunyara ku mukwe ugiye kurara ubu nari ntinze niba narimaze icyumweru kimwe nje ubwo ntago ari gutegereza byibuze nkazaza kuri rimwe icyumweru kimwe cyose nakizera kubera gutakizeraza ariko nundi kuzirira rugunandwa ntago ntago ari ngombwa kuza ntago ari ngombwa munyine ndakubonye ntago ndanahagije nkojisoni gusa urakoze imana imugisha nacumuye iki mwana wawe kikize mutoni nagukoreye iki mutoni niki cyatuma umpeza urusisi uyita mutoni atagira n'umuntu byumva nitwa Lili ndakwisabye mutoni rihagarike uje uri myitira nageze mu rugo hano nitwa Lili Ni nazahinda. Oya subira mu butaza no kubyibagirwa inde? Yego kiriwe. Oya ntagarika inde vuga li. Ki? Oya li ntago siko vuga li. Ariko ma umujije soni pe urumuturage ntago nze. Iyo nshara nkabyarwa nabandi batari bo. Ntago nakoze ntakibi mvuze. Nta nikibi ngukoreye mu. Babari umbwira ukuntu. Gusa icyo ngubwire cyo mu kabari. Ndagiye mburare mbwirirwe umwe. Wongera uzasubira i Kigali yo kukibuga cy'indege. Ese iyo utambyara ubundi ntiwari kurya. Urugendo rwiza uzagira mu ngendo zawe. Oya, reka nkubwire. Uzahirwe mu byukuri. Oya, imva nkubwire. Tuza shira nkuko wabwifuje. Ntabwo nakwirengagije, ntabwo nakwirengagije, umva tega amatwi. Reka nkubwire. Uhumura rwose ntabwo ukuvuga. Oya, humura. Nubundi si ngombwa ngo tuvuge turi guhagaze. Reka nzana agatebe tuganire ma. Korubanda rugira ba. Ai cucioară nabi! Gata, e naherea ce-i savant! Gata! Mugongos! Mugongos! Cova, nindă gheză cuză! Dacă e ea... Uratangiye kurebuzwa dore wagira ngo barakundoza. Maze na. Iyi mishumi n'umurimbo. Ejo bundi nabaye nkuko biswe nagacu. Ewa we. Ariko nawe kwitatsa none uyu mbonye ho rero urataka kagira ngo ndi muganga, nge ndi muganga. Ridogita. Ndi kuheruka gari yarise. Umva rero mama. Ntabwo nakwirengagije pe, sibyo? Nuko nandi kumwe n'abashati banyu nyine uko. Izi ni mwe za kibyeyi mutoni? Ni mwe za kibyeyi ntabwo nakabaye nicaye ngo tuvugane. Nu ușa gîșe. Fita gahinda, mutoni, fita gahinda. Să conarum mugawa eu unda ca cumara. Conarum mugawa eu unda ca cumara gahindu fite. Bunine ni vara gahindu fite, tu bugo fita hande vaga cuie securinci. Cu asta ni vara gahind. Ha, gudi mutoni, mama, unda cuie inia mie. Ni tu a Lili. Dure, abanu turi cumara bataza cu. Uingang gandi nyoko, uri mama de conar gogo muto. Tony. Lili vuga Lili. Kantahe yego kantahe iriwe. Mama rero. Nubwo uje ntunguye ariko nge nari nzi ko nyine ndi gusanga mu rugo. None ubwuje ndatunguranye ndi nkuba basi. Uratunguranye cyane sinzi wagira ngo ni kivejo. Uvuye hanze uraje. Wowe ntabwo umbwira ibintu byinshi wagira ngo uri kivejuru kivuye hejuru ikamanuka ngo ba. Reka nkubwire rero. Njyewe reka ngo amafaranga ma kuri telefone hari kibazo. Amafaranga ngahe? Angaye se wakoreye angaye ariko none nishyana nuje kuntegeka nayo ndi buguye singutegetse ngaho mu mwe kagira imana ufite umuntu ufite urusaku uri kuvuga cyane vuga gake ese ni ibiki ko yankwari ibitere none narya iki kare winkora mu mashinyi wa broche ukubirisa iki kwerwa kurosa ndabirisa ibiki se nyoga ngira aya mafaranga ufite n'uza telefone telefone ndayifite ndaguha rero yiru umwere no guha ama wibuke guha kugura inyama aho kugura inyama ndare ndabizo zeruka ku munane sibyo ngiye gukoza amafaranga uragura ibiro bibiri sibyo by'inyama none kandi ugura inyama nziza kuko umushere wanjye twazanye nubwo ubonye atari hari yaragiye kuyagarika niba nje ngo ngukushumura ngira ngo atakubona ohereza ayo mafaranga nacyo nuje kurara se uzi kurara hanga hari cyo bitwaye kurara se hari ikibazo nyine zimaze icyumweru muri apartment nziza mama ikibazo kiba gihari ngo ngiye gushaka afite amafaranga ikibazo kiba gihari nuko waza ntitunabonanerega mwana wanjye nanjye niko gahinda nagira ariko ohereza amafaranga. Kubera amafaranga ngiye kohereza basetse mu zito yose yabonetse. Oya none si. Kutasekaga. Unabireka byose nkabibyica. Oya nawe suze wapima. Watinyuka wowe. Nanjye ndi nyokere guko kugenda. Basetse mu zito wayigaragaje kandi kare warakaye. None wumvishe ngiye kohereza amafaranga. Ayika yemo cyo korora yakunda pe. Ahubwo ndeka amafaranga cyane rwose. Kuno nagira ngera hari ya ruguru. Ngaho uzuzamo nimero zawe. Kanzuzuze. Ndakanda. Urazibuka se? Oya ndazanga yankwereka ngaho. Ehe. Kanda. Njye niyo ndi kwibuka. Ni ugukoraho ku munota. Koraho, dore nizo, ariko mana ufite inzara mbi.
Manu uje uci nzara. Eh doro. Warangiza ugateka. Eh ariko ndahumaniwe. Zuzuye. Katata we. Uje uva ngo ni make. Shira ibihumbi 300 nibyo. Iki ugiye kugura inka cyangwa ugiye kugura? Ngaho reka yo ma. Ngira ngo nagurishije ntahari cyangwa ikibanza. 210 yose naya nyongeye. Si menshi. Araje. Ngaho umva ugende oya winyirukana reka tuganire reka ngusaba ikintu ariko reka ngo hari ibintu byona ningiye kujamwa oya icara sikumba na bashubushye hari abagore ari amafaranga kuriye mu bwonko ari amafaranga se turadufaranga ariko ariko mama turadufaranga ntago ari uko uracyakuna amafaranga ya kera reka da ariko reka nkubwire ndabizuye kujya mu musururu ugiye kuyanywera ntago nabiba nkinywe mu musururu mfite ari amafaranga ugiye kunywera irakagwa oya igisikoro kinini Oya mitsi ukora sikara. Sikora izi. Sikora. Ariko wasetse mama wishimye ariko mare nkubwira ikintu kimwe. Turavugana. Oya. Nyakora ku telefone cyangwa gutaha. Ubare nkubwira. Turavugana. Oya icara icara. Turavugana nawe ariko bareka ngo nkubwira ukuntu ngiye kukubwira. Reka nkubwire ma. Uriya mugabo wanjye agiye kwihagarika. Ndakwinginze gato mbabarira gato mbanze mpengereze ndebe ko yagezemo. Ndaje nkubwira ubone utambika ayo maguru yawe. Ndatambika se ubwo ko. Yewe kuntu zanse ibaza kubonye none wambaye na boda boda. Baba rumbwiza ukuri izinkweto ako ani iki ntakoze ko uzingo zavuye yamagara no yabonye ni nziza ariko numwaro wangori yamagara uza kunde bambaye boda boda nibisaka kumare bazana kugura urabizi igitsi cyanjye giki nkweto none zarakize bambaye boda boda ma ni myenda idasarebe imyenda yawe idasa iburuzi yo ntandwo heruka kuyambara ntago yabyoroshye mwana wanjye none ureka nze mbanze ndebe ndaje kubwire ubuntu ugende namara nimura ko yinjiye mu hariya ndarebe nateye umugongo hariya atari gukureba bitenza nkubwire urabona ugende ariko ari ibintu byinshi nshaka kuganira niyo nagenda suze ngo yamenya wanahakana turi anagari ariko nawe sinya nkwizera mbona warigi ngo yize sireyi ubundi hano habwiwe ni iki mbabarira reka ndebe ntaho ntaho haguru kugiye ari ateye umugongo hari ntagatuka ni ngombwa kujya kuzenguruka hano sese na munyerengetere hano eh munyerengetere hari ntaga ari kubona sawa unyakure undakwangura ku telefone eh soko aruguye kubyarwa na mama yise ijuru cyikora narumiwe